Mumeze neza bavandimwe nshuti muryango wanjye, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Mbifurije imigisha y'Uwiteka itajya itangwa n'undi muntu. Ngira ndabaramukije ni wa mukunzi wanyu nk'ibisanzwe, kuri ya cana ya Birakoreka. Mbanje gushimira mbere na mbere Imana, ariko nshimira buri muntu wese ufata umwanya agakurikirana ibyo mbagezaho. Hari abakora subscribe, abakora like, hari abakora share ndetse na comment. Ni ukuri buri wese Imana imuhe umugisha. Gufata umwanya ni ibintu bihambaye, kuko umwanya nicyo kintu gihenze udashobora gushaka ku isoko ngo ubone aho ukigurira. Murakoze cyane. Hanyuma rero ukunda ibyo mbagezaho n'ubundi, wakora subscribe ku nkunga ikomeye cyane, like, share na comment, ndetse no kwiyonzogera y'umukara, ibyo kize hanze bikajya bikugeraho utiri bwo kujya kubishakisha. Murakoze cyane. Uyu munsi rero hari ibyo nagira ngo dusangire nk'ibisanzwe. Icy'ingenzi ni uko nzi neza ko muhari. Hari ibintu rero tutagomba gutanga ngo tubihe abandi, naho byaba ngombwa ko tubitanga. Uzabanze urebe ko nubwo ubitanze udafite icyizere cy'uko uzabisubizwa. Nuramuka ubitanze, ntuzabitanga utegerejwe kuzabisubizwa, kuko ibi ni ibyawe ku giti cyawe. Icya mbere ni icyubahiro. Bavandimwe, icyubahiro kiragora, cyane cyane igitangwa n'Imana, kuko icyo abantu bishakira ntikiramba, nta minsi kimara. Icyubahiro cyawe iyo ugihaye undi muntu utagiha agaciro, cyangwa niyo yabiha agaciro ko ukimuhaye, ariko umenye ko atazigera akubaha n'iri na rimwe, azahita agufata nk'uciriritse, agufate nk'uri hasi ye. Ni gake cyane dutanga ikintu tukagisubizwa, uretse ko intego yo gutanga atari ugutanga dusubizwa, kuko aho ngaho nta n'imigisha yavamo. Ariko nanone hari ibintu tugira byacu by'umwihariko, ku buryo utagomba kubisangira n'undi. Hari ibyo tugomba gutanga n'ibyo tugomba kugumana twebwe ku giti cyacu. Ese muvandi, niba icyubahiro ufite waragihawe n'Imana, nugitanga uzayisubira imbere ngo mpe ikindi cyubahiro? Iki ni ikintu tugomba kugumana uko byagenda kose. Ugikomereho icyubahiro ufite, wigitanga, wigihunda. Ikindi kintu ni izina. Izina ryawe wubatse bikugoye imyaka ntazi umubare, wibuke guhera ku munsi wa mbere wubaka izina. Izina rirahenda bavandimwe. Izina ntabwo ari ikintu ubyuka ngo mu gitondo uhite witwa izina runaka, witwa izina rikomeye gutyo. Ni izina, ni ikintu uharanira, ni ikintu ushyiraho imbaraga, ni ikintu mbirira ibyuya. Ntabwo rero izina ari ikintu upfa gutanga uko wiboneye. Ni iryawe ku giti cyawe, nta mpamvu yo gupfa kuritanga. Ndetse nuritanga abatumye urigira icyizere mpamya ko kizahita gitakara, kugira ngo bazongere batume usubirana rya zina ryawe wahoranye, watesheje agaciro watanze. Ntabwo nta cyizere babigirira, nta nubwo babiguheramo umwanya. Nta mahirwe yo kongera kuribona, nta mahirwe yo kongera guha umwanya nk'uwo abatumye uribona baguhaye. Ikindi kintu rero tutagomba gutanga ni amagambo. Amagambo uzayavuge, uzayatanga igihe ubona ko ari ngombwa ko atangwa, kandi igihe ubona n'uwo uyahaye ayaha agaciro. Ntuzigere uta umwanya wawe, umara amagambo yawe, uta ururimi rwawe ku bintu ubona bitari buguha agaciro, cyangwa ku bintu ubona nawe ubwawe udakunze ko kubibamo. Uzatanga amagambo yawe igihe akenewe. Muvandi, amagambo turayafite, ariko si ngombwa ko tuyatanga aho tubonye hose. Ikindi kintu tutagomba gutanga ni amarira. Uzitondere umuntu ugiye kuririra, kandi n'igihe ugiye kurira. Amarira ntateguza, ushobora no kurira uri kumwe n'umuntu uguhenyera pe. Nibyo, ni ikintu tutabasha gufata, ni ikintu ni uku nyine twagisanze. Ariko nibigushobokera, mvuze ngo nibigushobokera, uzagerageze wimane amarira. Erega uko tubabaye siko twashora amarira, ndetse n'abo turi kumwe bose siko twabarira. None se n'ubundi ko uri bumuririre ntaguhoze kuri bumuririre akabona uri no kumutera isesemi? Muvandimwe, tuzajye tugerageza twimane amarira yacu, ntabwo ari ayo kuririra ahantu habonetse hose. Uramutse uririra Imana birumvikana, kuko ntizigera ituma uhogora.
ariko umuntu nshuti yanjye azabona umuteye iseseme ntuzigere utanga amarira yawe. Ikindi kintu tutakwiye gupfa gutanga ni ururimi. Ururimi kurutanga uvuga ibintu bitari bugire icyo byubaka ushatse wabyihorera. Niba wumva ibintu ugiye kuvuga bitari bugire icyo bihindura ku byari bikenewe, uzacece. Gutanga ururimi bitandukanye no gutanga amagambo. Hari ukuntu ushobora guhuragura amagambo utitaye ku gihe uri kuyavugira n'aho uri kuyavugira. Aho ngaho ni amagambo ari ku rurimi rwo. Ni igihe icyo ari cyo cyose rukenewe, ni igihe icyo ari cyo cyose inkunga yawe ikenewe, ni igihe icyo ari cyo cyose wiyambajwe. Ni ukuvuga ngo udafashe ururimi hari igihe ushobora gushiduka n'ibyo wiyambazwagamo bitagifite agaciro. Ururimi rero narwo ni ikintu tugomba gufata kuko rwo biranakunda. Ururimi rutandukanye n'izindi ngingo ahari, kuko no mu ijambo ry'Imana handitse ngo urinde ururimi rwawe. Ururimi rero biroroshye kurufata kuko ijambo ryo yego rivugwa n'ururimi, ariko ijambo shiduka ryasohotse. Ariko uramutse ufashe ururimi n'amagambo ntekereza ko yasohoka ari uko ururimi warurekuye. Rero ururimi narwo ni ikintu tugomba kwimana, ni ikintu tugomba gufata uko byagenda kose. Nubwo rimwe na rimwe bidashoboka umuntu ashiduka yavuze yahuraguye ikigambo, ariko Imana ibidufashijemo ururimi twakarufashe. Ikindi kintu ni urukundo. Urukundo uzarutanga igihe ubona bikenewe. Nubona bidakenewe, nubona nta gaciro ruhabwa, bavandimwe, gukunda biravuna. Biravuna bikongera bikavuna, cyane cyane iyo uwuha urukundo nta ubona atanahari. Hari ukurutanga nturusubizwa, ariko nibura ukabona uwuruhaye arahari. Hari n'igihe ubona adahari ukabona uri kumubona inyuma ariko imbere ntawe uhari habe na gatoya. Muvandimwe, ntuzatanga urukundo rwawe igihe uwuruhu ubona adahari rwose. Uzarugumane, uzaruhu ukwiye kuruha. Ikindi kintu tutagomba gutanga ni amaso. Amaso yego areba, yewe nibyo utashakaga, nibyo udakunda, nibyo utari ufite gahunda yo kureba. Ariko se uramutse ufashe umwanya ukavuga ngo iki sindi bukiteho, ntabwo byakunda. Amaso ntabwo ari ikintu tugomba gutanga uko twiboneye. Ikintu tugomba, yego ijisho rireba ikintu icyo ari cyo cyose mu gihe icyo ari cyo cyose n'aho ariho hose. Ariko ahangaha ushobora kuvuga ngo sinkireba kandi bigakunda. Bavandimwe rero murakoze cyane, n'ibintu nabagezagaho, ahasigaye naho ubutaha murakoze cyane. Imana ibahe umugisha.